Nyagasani Yesu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu abwira Abayahudi ati ni jye mushumba mwiza. Umushumba mwiza yigurana intama ze, naho umucancuro utari umushumba ntabe na nyiri intama. Abona ikirura kije agatererana intama agahunga, ikirura kikaziraramo kikazitatanya. Agenza atyo abitewe nuko aba ari umucancuro, maze intama ntizibe zikimushishikaje. Ni jye mushumba mwiza, nzi intama zanjye nazo zikamenya, mbese nk'uko data nzi nanjye kandi nkamenya data. Ndetse nemera guhara ubugingo bwanjye nkabutangira intama zanjye. Mfite n'izindi ntama zitari muri uru rugo, nazo ngomba kuzizana zikumva ijwi ryanjye, maze hakaba igikumba kimwe n'umushumba umwe. Ngicyo igitera data kunkunda, kuko ntanga ubuzima bwanjye kugira ngo mbusubirane. Ntawe ubunyaga, ahubwo ni jye ubwanjye ubutanga. Mfite ububasha bwo kubutanga, nkagira n'ububasha bwo kubwisubiza. Iryo ni itegeko nahawe na data. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristu bavandimwe, turacyari mu byishimo bya Pasika, duhimbaza kandi tuzirikana urukundo Imana yadukunze kugeza ubwo umwana wayo Nyagasani Yesu Kristo yiyemeza kutwitangira ku musaraba akanazukira kudukiza, maze ibyo ntibidutere ibyishimo gusa n'ishema, ahubwo tukabona ko dufite uduha ubugingo nyakuri, uduha ubuzima nyakuri. Ndetse muri iyo Pasika bikunze kuvugwa cyane, ari nabyo tuzirikana kuri iki cyumweru cya kane cya Pasika, icyumweru cyitwa icy'umushumba mwiza, no gusabira ihamagarwa ry'abiyeguriye Imana. Muri iyo Pasika tuzirikana ko kimwe mu bimenyetso by'uko Nyagasani Yesu Kristo yazutse ntabwo ari imva irimo ubusa gusa, ahubwo ni uko Kiliziya ifite ubuzima, vitalite, atari ubuzima vi. Nyagasani Yesu Kristo yanatweretse ko ubasha bw'izuka bugaragarira no mu buzima bwa Kiliziya, bukagaragarira mu ntama ziyobowe n'umushumba umwe ari we Nyagasani Yesu Kristo, ndetse akanaduhamagarira kumukomeraho, tugatandukanya ijwi rye n'andi majwi yose nk'uko dukunze kubibwirwa. Inyigisho y'uyu munsi rero iba isa naho ari ubuhamya, kandi nabyo na Papa wacu Papa Francisco yifuje kutwereka muri Yozefu umuntu ufatika, umuntu wabayeho, umuntu wagaragaje ko yegukiye Imana, akagaragaza ubwitange, kimwe n'andi magambo tugiye kuzirikana Papa wacu yadutoranyirije. Kuri uyu munsi rero turibuka ko mbere gato, kuko atagaruka cyane ku masomo matagatifu ya none, aya masomo matagatifu ikintu atugaragariza nuko nta kintu cyangwa se umuntu wigeze abasha gucecekesha Ivanjili, inkuru nziza, urukundo rw'Imana. Kandi ibyo ngibyo bikaba mu bihe byose n'ahantu hose ku isi yose, no mu gihugu cyacu tukabibona. Hari ukunze kuvuga atumva kugira ngo ino Kiliziya mbone ko koko nkuko nabivugaga ko ikigaragaza ko Nyagasani Yesu Kristo yazutse ari n'ubuzima bwa Kiliziya,
ati ni nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, aho umuntu yibazaga niba ari busubire muri kiliziya yiciwemo abantu, ndetse n'ugiyeyo agasa naho ari gucungacungana mugenzi we, mwanageramo mukaba mudashobora guhana amahoro kubera uko atariko uko kiliziya yabayeho nyuma y'ibyo bihe. Abana bacu twashaka no kubatangira bakavuga bati tugiye kwiyegurira Imana, tugiye kuba abasaserdoti, tugiye kuba ababikira, abafurera se, tukabona ukuntu iyo kiliziya itangiye kugaragaza ibikorwa byayo ndetse bikomeye kurutana mbere. Umubare wa Kristo tukabona uko umeze. Murabona aho twicaye nuko twari dusanzwe twicara, ndavuga turi muri santrale ya Remera. Ati ibyo bintu byose ndabiteranya nkabona ko kiliziya iyobowe n'undi utari twe cyangwa se abashumba tubona. Yewe tunabigize na vuba ahangaha no muri iki cyorezo, ariko tudatinze cyane kuri ibyo ngibyo, turumva uburyo mu masomo matagatifu ya none, isomo rya mbere byakozwe n'intumwa, abari bazi ko bikijije Yezu, abari bazi ko bamuhigitse, ko bamukicekesheje, noneho babona hashibutse abasa naho nagiye kuvuga ngo ba Yezu, ariko iyo ngiye abari inyigisho hafi yo kugwa mu ntuza mu rwobo, nkaho Yezu Kristo ashibukaho za ntumwa zikomeye zigaragaza ko ubwo butumwa budashobora gucecekana mba. Ngo icyo gihe Petero araterura agatangaza ashize amanga ibyiza Nyagasani Yezu Kristo yagiriye abantu, kuko ibyo ngibyo bikorwa muri Nyagasani Yezu Kristo. Batware namwe bakuru b'umuryango, uyu munsi turabazwa iby'ineza yagiriwe ikirema no gusobanura uburyo uyu muntu yakijijwe. Agakomeza ati nimumenye neza rero ko wa wundi Yezu Kristo w'i Nazareti mwebwe ubwanyu mwabambye, Imana ikamuzura mu bapfuye, ari we uri gukora ibikorwa by'impangare. Ntabwo dushobora gucecekesha iryo jwi rya kiliziya, kuko rishingiye ku rukundo rw'Imana, kuko rishingiye kuri Nyagasani Yezu Kristo, ntabwo rishingiye ku muntu, ntabwo rishingiye ku muhanuzi runaka. Ndetse twitwa abana b'Imana muri uwo nguwo Nyagasani Yezu Kristo, nk'uko isomo rya kabiri ryabitubwiraga. Yezu Kristo ubwe yivugira uko ari umushumba mwiza. Dukwiye kujya dufata akanya tukareba ahantu Yezu Kristo yita ngo ndi umushumba mwiza, ndi umuzabibu, n'ahandi henshi cyane. Yezu Kristo ibigereranyo abafata birakomeye cyane. Ikigereranyo cy'umushumba mwiza, Yezu Kristo agaragaza ko ibyo ngibyo Abayisiraheli bamenyereye: intama, umushumba ubundi koko yabaga yajyanye n'intama, akajya ahantu hari urwuri, agasa naho ari we gusa n'izo ntama, nta yandi majwi cyangwa se ibindi bintu arangamiye, akaba ari kumwe n'izo ntama, bakagira igihe cyo kumenyana. Niyo ariko navuga ngo zikamureba nawe akazireba, nta kindi kiri aho ngaho, nk'uko wenda nko mu gushengerera bigenda. Ndetse ngo akamenya buri ntama, izo ntama nazo zikamenya ijwi rye, kandi ijwi rye zikarutandukanya n'abacanshuro, abashaka kuzirya, kuko kuzireshya bidahagije kugira ngo zikurikire uwo nguwo uzi kuzireshya. Muzi ihene za Bwana Seguin esheshatu uko zagendaga zivuga turashaka kwigenga, noneho uko zigiye uko ari esheshatu, imwe zigenda ziribwa n'ikirura, asigarana agahene kamwe, ubwo ka karindwi. Igihe rero agakomeraho cyane akakubakira, ariko aza kwibagirwa hasigaramo akadirishya, nako kaza kuvuga kati reka ngiye kureba ukuntu umusozi, kandi koko ngo wari mwiza. Kageze hanze karareba umunsi wose kishimye, mu gihe cyo gutaha urumva ikirura cyari gitegereje kivuga kiti
ifunguro ridutunga uriduhe none. Birarwana kugeza igihe nako gahene ka karindwi. Ni ngombwa ko tumenya ko uko kureshya na mvuze abashumba b'abacanshuro, uko kureshya uko ariko kose aho twakeka ko tugiye gushakisha ubwigenge bitari muri Nyagasani Yezu Kristo, tudakomeye kuri Nyagasani Yezu Kristo, icyo gihe buri gihe tumera wa mugani nk'izi hene za Bwana Sege nk'uko Alphonse Dode abivuga. Bakristo bavandimwe rero, Nyagasani Yezu Kristo aratwereka ko dukwiye gusabira ihamagarirwa butumwa, maze uwo mushumba mwiza akaba ari we buri gihe duhora tugaragaza. Navuze nti iki cyumweru gisa naho ari cyumweru inyigisho igomba kuba ari ubuhamya. Yanibaza ukuntu nkuko natangiye mbivuga, natoranyije Kiliziya nk'umwana w'imyaka 10 n'ingahe mu gihe yavugwaga nabi. Bati hari n'umwepiskopi ugiye muri gereza. Hari ibintu biteye ubwoba. Ariko ukabona uko Roho Mutagatifu yikorera, ntabwo uzi uko abwira abana bacu, ntabwo tuzi uko abwira urubyiruko rugomba guhora ruteze amatwi kugira ngo rwumve iryo jwi rya Nyagasani Yezu Kristo ritandukanye n'andi majwi yose. Uko Roho Mutagatifu agenda yibwiriza buri wese, uko Roho Mutagatifu agenda abwiriza urugo runaka kugira ngo rukomere ku isengesho, rukomere ku Bukristo, ruhaga amasakaramentu bya byiza Kiliziya iduha itugezaho bya Nyagasani Yezu Kristo, nta uzi uko Nyagasani abigenza. Icyo tuba dukwiye gukora twebwe ni ugutega amatwi kugira ngo twumve iryo jwi dutandukanye n'andi majwi yose. Kristo Yezu akuzwe. Papa wacu rero kugira ngo bitabarambira nakoze ku buryo nsa nuko acanga. Papa wacu ubutumwa yageneye uyu munsi mpuzamahanga wa 58 wo gusabira ihamagarirwa butumwa, ihamagarwa ry'abiyeguriye Imana, arashingira kuri Yozefu, umuntu wabayeho usanzwe, akabyita Yozefu Mutagatifu, inzozi z'umuhamagaro. Atangira twibutsa ko ku itariki ya 8 Ukuboza mu mwaka wa 2020 hahimbazwaga isabukuru y'imyaka 150 Yozefu Mutagatifu agizwe umurinzi wa Kiliziya y'isi yose, kandi hagatangirwa umwaka wihariye wahariwe uwo mutagatifu nk'uko abitubwira mu rwandiko yatugeneye ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2020. Ati jyewe ubwanjye nanditse ibaruwa ya gishumba nise mu mutima wa kibyeyi Patrice Corde, ngamije gufasha abantu kurushaho gukunda uwo mutagatifu. Mu by'ukuri Yozefu ni umuntu utangaje, ariko kandi imibereho ye ijya gusa n'iya buri wese muri twebwe. Ngo ntiyari icyamamare kandi nawe ntiyabiharaniraga. Nta jambo na rimwe rigaragara mu Ivanjiri, nyamara mu buzima bwe busanzwe yakoze ibintu bidasanzwe mu maso y'Imana. Papa wacu agakomeza atwereka ko Imana ireba umutima. No muri Yozefu Mutagatifu yahabonye umutima wa kibyeyi ushobora gutanga ubuzima no kubusigasira mu mibereho ya buri munsi, maze tukibuka ko aho ngaho ariho imihamagaro yerekeza, kubyara ubuzima no kubusigasira buri gihe. Papa wacu ati Nyagasani arashaka kurema imitima y'ababyeyi, akayigira imitima yagutse, yuje ishyaka, ubwitange, yumva akababaro k'abandi kandi ikabaremamo icyizere. Icyo gihe nicyo ubusaserdoti no kwiyegurira Imana bikeneye, by'umwihariko muri ibi bihe birangwa n'intege nke n'imibabaro bituruka ku cyorezo cya COVID-19 cyateye ugushidikanya n'ubwoba bw'ejo hazaza no kwibaza impamvu yo kubaho. Papa wacu ati Yozefu Mutagatifu aduha amagambo 3 ari nayo ngiye kuvuga nk'uko Papa ayatwereka. Amagambo 3 y'ingenzi mu muhamagaro wa buri wese. Aya magambo 3 ni inzozi, kwitanga n'ubudahemuka. Ahera rero ku ijambo inzozi. Ijambo rya mbere ni inzozi. Buri wese mu buzima bwe agira inzozi zo kugera ku cyo yifuza. Birakwiye ko umuntu yigiramo ibyifuzo byiza byisumbye, ibyifuzo atageraho igihe yifite imigambi idafashije, nko guharanira ikuzo,
kugira amafaranga no kwishimisha. Papa wacu ati umuntu atunga ubuzima iyo abutanga, umuntu atunga iyo nawe yatanze byuzuye. Papa wacu ati ivanjiri nk'uko yanditswe na Matayo batubwira inzozi enye. Izo nzozi zabaga ari ubutumwa buturutse ku Mana, ariko ntibyoroheye Yosefu kuzakira. Ngo nyuma ya buri nzozi Yosefu mutagatifu yagombaga guhindura imigambi ye, akitekerezaho maze akiyemeza kureka ibyifuzo bye, maze akegukira ugushaka kw'Imana. Yosefu mutagatifu yemeye kuyoborwa n'izo nzozi ze nta gushidikanya. Ati kubera iki se? Kubera ko umutima we wari werekeye ku Mana, yari yiteguye gukora ugushaka kwayo. Umutima nama we wari ukeneye akamenyetso gato kugira ngo ashobore kumva icyo abwirwa. Nuko bigenda igihe natwe duhamagarwa. Imana ntikunda kwigaragaza mu buryo bw'agatangaza bubangamira ubwigenge bwacu. Na za hene birangira zigiye nyine mu bwigenge bwazo, ahubwo itwereka imigambi yayo mu bwiyoroshye, ntabwo idutera ubwoba, itwiyereka mu bintu by'akataraboneka, ahubwo itubwirira mu mutima wacu n'ijwi rituje, itugira inshuti zayo, ikatubwira inyuze mu bitekerezo no mu marangamutima byacu. Izo nzozi rero Papa azivugaho. Ati inzozi zayoboye Yosefu mu nzira atari yarigeze atekereza. Inzozi ze za mbere zahungabanyije imyiteguro y'ubukwe bwe, ariko zituma aba umubyeyi w'umukiza. Inzozi za kabiri zatumye Yosefu ahungira mu Misiri, ariko arokora ubuzima bw'umuryango we. Nyuma y'inzozi za gatatu zamubwiraga kugaruka mu gihugu cye, iza kane zahinduye imigambi ye maze zimwerekeza i Nazareti, aho Yezu yajyaga gutangirira kwamamaza ingoma y'Imana. Ngo buri gihe rero gusohoka no kwitanga bijyana no kujya kure. Iyo twirunduriye mu Mana tugashyira ku ruhande gahunda zacu n'ibyo turambirijeho byose, nibwo mu by'ukuri tubwira Imana ngo yego. Yakiriye rero wese umugambi w'Imana, ntiyigeze acika intege cyangwa ngo asubire inyuma, ntiyabaye nta kundi nabigenza, ahubwo yitanze wese n'imbaraga ze zose. Abasubira muri ya baruwa yadutangarizaga umwaka udasanzwe wa Yosefu. Ati by'umwihariko rero urubyiruko rugishakisha umuhamagaro, ni ngombwa kwakira umugambi w'Imana ibafiteho, kandi Nyagasani akabatera kugira ishyaka no kubwira Imana yego. Imana idutungura buri gihe, ariko ntidutererane. Ijambo rya kabiri Papa aturarikira kuzirikanaho kubera ubuzima bwa Yosefu ni ukwitanga. Amavanjiri agaragaza uburyo yabayeho abereyeho abandi, atibereyeho ubwe. Umuryango mutagatifu w'Imana umwita umugabo udahinyuka, bigasobanura ubushobozi bwe bwo gukunda atizigamye. Yitaye ku rugo rwe, kandi ni urugero rwo gupfa neza. Umuhamagaro nyawo wose rero uvuka ku bushake bwo kuberaho abandi, kandi kuberaho abandi ni ikimenyetso cy'uko ubwitange buhamye. Papa wacu ati iyo umuhamagaro wo gushinga urugo cyangwa se kubaho mu busugi n'ubumanzi bitageze kuberaho abandi, ahubwo bikaba ubwitange gusa, aho kuba ikimenyetso cy'ubwiza n'ibyishimo bikomoka ku rukundo, ngo uwo muhamagaro ushobora kugaragara nk'ibyago, agahinda ndetse bigatera ipfunwe. Papa wacu ati umurongo uyobora ubuzima bwa buri munsi twanawubona no kwa Yosefu mutagatifu mu cyifuzo ndekakamere yari afite. Nyagasani Yezu Kristu koko yumviye Yosefu mutagatifu, ngo muri make yabonaga kandi agakora igikwiye mu bihe bitandukanye, aho gucika intege igihe yabonaga ibintu bitagenda uko abyifuza. Navuga Yosefu. Ngo ingendo nyinshi kandi zitunguranye zabayeho mu buzima bwe. Ngo yagiye kwibaruza i Betelehemu, ajya mu Misiri kandi agaruka i Nazareti,
buri mwaka yajyaga i Yerusalemu yiteguye guhura n'ibintu bishya kandi nta kwijujuta, ngo agahora yiteguye gukemura ibibazo byose ari buhure nabyo. Uwo ni Yosefu Mutagatifu. Ngo bityo rero yabereye urugero imihamagaro yose ibereyeho kuba ibiganza bya data byitangira abana be bose. N'umurinzi rero w'imihamagaro yose. Kristo Yezu akuzwe. Papa wacu akomeza atubwira ko Yosefu Mutagatifu atigeze atigihe yibaza cyane ku bitagenda neza ngo bitamuviramo gutererana uwo yari yararagijwe, Nyagasani Yezu Kristo. Ngo nta mpamvu yo gutsimbarara rero ku byifuzo byacu. Nibwo Papa wacu atubwira ijambo rya gatatu twakwigira kuri Yosefu Mutagatifu, ijambo rigaragaza imigenzo ye, akavuga ubudahemuka. Papa wacu ati Yosefu ni umugabo w'intungane yakomeye ku Mana no ku mugambi wayo mu bwiyoroshye no mu ituze. Mu gihe gikomeye yazirikanaga byose, yaratuzaga ntaremereza ibintu, ntahubuke ngo abe yagwa mu gishuko cyo gufata ibyemezo bihutiyeho cyangwa ngo agengwe na kamere ndetse no gutwarwa n'iby'aka kanya. Ngo gukomera kucyo umuntu yahisemo ni ngombwa. Bwiyoroshye butangaje kandi buhoraho yakoranye umurimo we w'ububaji nabwo twabwigiraho. Ngo buri mugabo wese mu rugo rwe, buri mukozi na buri mukristo mu bisekuruza byose yakwigira kuri Yosefu Mutagatifu. Ngo Yosefu Mutagatifu kandi atugaragariza ko tudakwiye kugira ubwoba kuko Imana ari indahemuka ku masezerano yayo, icyo yavuze iragikora. Yosefu Mutagatifu koko yabanje kumarwa ubwoba n'Imana kuko Nyagasani amubwira ati Yosefu mwana wa Dawudi witinya. Witinya ni ijambo Nyagasani akubwira nawe muvandimwe mu gihe udasobanukiwe cyangwa se ugishidikanya, igihe wumva utagikeneye kumwegurira ubuzima bwawe. Ubwo ibyo bikabwirwa by'umwihariko urubyiruko dutezemo ababikira, abafurera, abasaserdoti n'abubaka ingo nziza. Ngo mu gihe rero cy'ibigeragezo no kutumvwa neza aharanira gukurikiza ugushaka kw'Imana, ntakurikira ugushaka kwe. Agaruka ku rukundo rwa mbere, aho yahuriye n'Imana. Ubwo budahemuka ni ibanga ry'ibyishimo. Ibyishimo bya buri munsi bigaragarira mu bwiyoroshye. Ibyishimo bigirwa no gukomera ku cy'ingenzi, kandi ubuzima buciye bugufi nk'ubwa Yosefu nabwo buba bwuzuye icyizere. Ni ngombwa ko rero tumureberaho. Papa wacu agasoza avuga ati ni ibyo byishimo mbifuriza mwese bavandimwe, mwebwe mwahisemo Imana nk'icyifuzo cy'ubuzima bwanyu, kugira ngo muyikorere mu bavandimwe mwaragijwe mu budahemuka bugaragara nk'ubuhamya nyabwo muri iki gihe kirangwa n'amahitamo adahamye n'amarangamutima ashira adasize ibyishimo. Yosefu Mutagatifu murinzi w'imihamagaro abaherekeze n'umutima wa kibyeyi. Bikorewe i Roma kuri Bazilika ya Mutagatifu Yohani w'Iraterano ku wa 19 Werurwe umwaka w'2021 ku munsi mukuru wa Yosefu Mutagatifu. Bakristo bavandimwe, mu gusoza kuzirikana kuri ubu butumwa Papa wacu yatugeneye kandi budufasha guhimbaza neza iki cyumweru cya kane, icyumweru cy'umushumba mwiza, icyumweru cyo gusabira ihamagarirwa butumwa abiyeguriye Imana, twakwibutsa ko dukwiye koko nkuko Papa abidushishikariza kurebera kuri Yosefu Mutagatifu. Kandi Papa yanagennye ko muri uwo mwaka tuzagenda turonka ingabire nyinshi n'ubundi Nyagasani akomaza gutanga muri ya Kiliziya. Niyo mpamvu mbisubiramo nihuta. Papa wacu yatangaje ko dukwiye kwegukira indulgensiya duhabwa muri uwo mwaka udasanzwe, tugahabwa penetensiya, isakramento ry'imbabazi, tukitabira misa no guhazwa Ukaristiya ntagatifu, tugasabira icyo Papa yifuriza isi kuko ari umukiro wa muntu, tugakora kimwe muri bya bikorwa birindwi by'impuhwe z'Imana, tukavugira hamwe mu rugo ishapure niyo byaba bigizwe n'abitegura gushinga urugo abafiance,
tugatura Yosefu umurimo dukora n'uwo twifuza gukora, tukavuga amasengesho ya Yosefu mutagatifu nk'ibisingizo bya Yosefu n'andi, ngo kandi muri ayo masengesho tugasabira Kiliziya itotezwa. Tukizihiza neza umunsi mukuru wa Yosefu, birumvikana haro twizihije mu kwezi kwa gatatu n'undi dutegereje ku itariki ya mbere ejo bundi, itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu, umunsi witwa umunsi w'abakozi. Kandi Yosefu urugero rw'abakozi akaba ari we turangamira twese. Tukizihiza kandi na buri wa gatatu wa buri cyumweru, ngo kuko ari umunsi wamuhariwe buri wa gatatu, ngo kubera COVID-19 kandi indulgensiya zishyitse aho navugaga hose naho turongera indulgensiya zishyitse kubera umwaka udasanzwe wa Yosefu mutagatifu. Indulgensiya zishyitse kubera COVID-19 zizagera no ku basaza cyangwa se abakuze cyane, abarwayi, abasamba n'abatava mu ngo barimo, kimwe n'abari mu magereza n'ingo z'abadasohoka. Ngizo mbabare zishishikarire kwifatanya na Kristo wazutse kugira ngo ibyago byinjire mu babare bwe, we wahaye igisobanuro nyacyo kandi akadusaba kwanga icyaha. Bakristo bavandimwe, Nyagasani Yezu Kristo aduhe guhitamo neza, kandi guhitamo neza ni ukumuhitamo kuko ari we mushumba nyakuri. Abandi bose, ibindi byose dushobora gusanga byatujyanye kure y'igisobanuro cyo kubaho kwacu. Ni nayo mpamvu uwo mushumba mwiza wadutumiye muri Ukaristiya ntagatifu akomeza kutwiyegereza kandi akadusaba kumva ijwi rye, ijwi ridasanzwe yaduteguriye kuri iki cyumweru, ijwi dutandukanya n'andi majwi yose twari twumvise cyangwa tuzumva mu minsi igiye gukurikiraho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Bavandimwe nimuhagurukiye twamaze kwemera kwacu. Nemera